Nzamubaze mu buryo muri private se ni uko ufite umugabo cyangwa mbivemo ago unyunguye igitekerezo ahubwo ugomba kumubaza neza muri mutari kuri kamera e tutari kuri kamera nyine mubaze koko se ni ufite umugabo mbivemo cyangwa ariko mbonye ntekereza ko ni uburenganzira avuge kandi nanjye ni uburenganzira bwanjye kuba nakunda. Bihe byiza mwe mwese mwahisemo gukurikira Urugendo TV abari mu Rwanda bari hanze y'u Rwanda mwese turabakunda ikindi kandi turabashimira cyane umuryango ugomeje kuba mugari nawe kandi utari wiyungaho ugomba kuza icyo usabwa no gukora subscribe ugakora no kuri ako kantu kameze nk'inzogera kugira ngo urugendo nyine dukomezanye muri rwa rugendo rwacu rujya kandi ahantu heza nk'urugendo TV re murabizi ko icyacu ari kubagerera hirya no hino tukabashakira amakuru ajya atandukanye nge ndi Sam Gakire Gibson nawe ari kuri kamera z'urugendo TV reka mbanze muhi kaze ku rugendo TV. Murakoze cyane kuba urugendo TV mwampaye ikaze nsuze n'abadukurikiye onako nakavura karimo karajojo onako nifubitse twifunze. Mbanze mukorereho introduction gato y'umuntu muri kureba kuri kamera abamwitangazamakuru ni umunyamakuru ba mu gisata cy'imyidagadura benshi muramuzi ni umukinnyi urunana bamwita Patrick ku bantu bakunda urunana muramuzi Patrick ni uyu ngo tujye kuganira ikindi kandi akaba ni n'umusorokunze kugaragara muri showbiz cyane akaba n'umundamutsa aho abafite amazina ajya atandukanye niwe tujya kuganira ikaze Patrick wo mu runana ariko se yitwa ndubundi nitwa Sibomana Emmanuel ni amazina y'ababyeyi ariko nkagira na Patrick mu runana mu ndamutsa za Arabie cyangwa za Radio Rwanda aho mazina agenda nyurana nyine nkuko mujya mubyumva mu kinamico yo kwa kabiri saa mbiri na 45 mbakanga no kujya muyumva ngira natwaye ke papa stari nibyo ni byinshi reka turaza kugenda tubigeraho gake ariko nanone ku bantu wenda ba utari wajya mu ndamutsa utari waza mu itangazamakuru utari waza no mu runana ho gato introduction y'urugendo rwawe kugira ngo winjire mu itangazamakuru ho gato byarakugoye nk'abandi cyangwa byaroroshye ntago ni ibintu natangiye ndi mutoya kubikunda no kubishakisha nyine n'inzira y'inzitane nta kintu wageraho ibintu byose kwa ngo bigereho ntago ari nk'umureti bazana ku meza ngo kirarya twatetse ibintu byose urabikorera urabiharanira nawe urabizi. Mvuka he? Mvuka mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Nyanza no murenge wa Kigoma akagari ka Gasoro. Ni mu cyaro kugira ngo penetreze mu mujyi winjire mu itangazamakuru. Nuko urumva narangije amashuri yisumbuye nge nize indimi n'ubuvanganzo literature cya literere naza muri 2007 mwaka 2007 ne ntarakandagiza ikiranye cyanjye mu mujyi wa Kigali. So naje gufata icyemezo nza mu mujyi wa Kigali gushakayo bene wacu bari harimo mushiki wanjye nza ndorongotana nta muntu nzi ariko bari bamwe n'ingere Kigali ngo ndayoboza kuri mubyara wanjye nahageze nta telefone mfite nta simukadi n'inzira itari yoroshye n'urugendo rurerure kubyumva urumva byoroshye ariko kubiviva cyaza kubibamo nta gushaka kubyumva ntabwo bya byoroshye ariko naje kuhagera ninja muri Kigali gutyo 2008 mu ntangira z'umwaka naranyije 2007 2008 ndavuga ngo byanze kunza kamamba yambaya ngomba kujya muri Kigali nibincanga nk'abandi bose ariko ngomba kubizamo ni gutyo naje rero iby'amakinamico n'iby'itangazamakuru ibyo nabitangiye kubikunda nkiri uwo mwana ntazi niyo biva ntazi niyo bigana urugendo ni rurerure nza rero ndagira ngo wenda kuba dukurikiyeho utunushireho gato ugeze muri Kigali uri muri ubwo buzima kugira approach cyangwa kwegera kugira upenetre ubu munyamakuru cyangwa se ugere kuri aba bantu ibyo byose wenda wabanje ku munyamakuru bijya byaguha connection yo kugira ngo ugiye no mu bindi kwinjira mu itangazamakuru winjiriyemo hehe nge ngira ngo byahere muntu uza mu mashuri yisumbuye muri secondaire kwa kundi mu mwango mu kigo runaka ngo habariho radio y'abanyeshuri aho ibyo bita kuri assemble mu banyeshuri bateranye mbere yuko bajya mu mashuri nkababwira amakuru nyine yaba yagiye atambuka aho icyo gihe nabifashwagamo n'ubuyobozi bw'ishuri directeur yanguriye radio zino za Sonitec nini bita z'imibare nkumva amakuru n'injoro yanyuze ku maradio atandukanye
nanjye nkakorana n'amakuru yo muri karitsiye aho ikigo ndimo nkanakora n'ubuvugizi n'imbi byo muri refectoire byabuze cyangwa se byabaye bikeya icyo gihe rero nari umuntu naho mbega byahereye ninde mukuru wa kwinspiraga icyo gihe icyo gihe urumva hari uwabimfashijemo bitangiye ndahimana Samuel ubu ngubu akora muri The New Times nibo narinzi icyo gihe ukora amakuru ibyo byose y'umuntu ari mu itangazamakuru ajya bavuga ati mfite umuntu w'icyitegererezo mfatiraho urugero unyenspira icyo gihe ahubwo ubona akunda gukurikira akina amakinamico n'animation Sibomana Tanazi ariko nari nkiri umwana sinari namuzi n'ubusi turahura mva ngo yagiye za bugane ntago mbizi ariko nkirangiza ndivuga ko nifuje guhura n'umunyamakuru nyamunyamakuru ko ngiye nawe mu kigo nza guhura na Eugene Hagabimana duhuriye ku rwibutso imurambi aza nawe kumfasha ati mukiro kuzaze tugusabire banyakira kuri Radio Salose muri 2007 mu kwa 12 bona training imvuga no kuri radio ntangira kumva nanjye mbaye umuntu uko mvuze abantu bakanyumva urugendo rero naje kuza Kigali 2008 2009 ntangira kwiga ibintu bya kamera kuri Centre Marembo naho mbashimira ko bamfashije nshimira n'uwanyigishije gufata kamera bwa mbere twita Shema Breze ngira ngo umugakora kuri RBA so nawe yagize uruhare rukomeye hamwe na Nicolas nyine wari umuyobozi mukuru icyo kigo baduha certificate njya gushakisha nyabugogo no mu mujyi wa Masisi yatandukanye gushaka experience ngeze igihe cyo kubigena mbimenya bakanyoheza mu bukwe ntangira gukora 5,000, 10,000, 20,000 ngira nzamuka mbona udufaranga nibesha mbona yo kwishyura inzu nibeshaho 2014 nibwo natangiye kujya kuri Radio Destiny TV 10 njya kwa stage ndabashimira nabo kuba ko bampaye ayo mahirwe ntangira nkora stage kuri kamera bya kamera bimenya kweditinga nabimenya ngira kuri ubuntu herezwa kuri tele bya stage bivamo transport 100,000 byatangiye 50,000 bampa contrat 200,000 mu myaka 2 nahamaze nahavuye bampemba 250,000 so Radio Destiny TV 10 ni imfura ndabashimira ko uwo ndi uyu munsi nabo bafitemo uruhare rukomeye ko niho natangiriye nza kuhavanja kuri Hot FM nyivaho njya gukorera mu boss wo uhagarara TV5 mu Rwanda TV5 no televiziyo mu Faransa akaba yarahagarara na AFP agence itanga amakuru mitangazo bitandukanye za Al Jazeera za CNN nzakora na Celebs Magazine iriya yo kuri Radio Flash ariko mu by'imyidagaduro gusa nza kuvaro njya kuri radio na televiziyo Sango Star n'uyu munsi niho nkiri ariko ubyo nanone nkabifatanya no kujya mu runana gukina amakinamico umwaka ushize mu kwa 7 nabwo natangiye muri RBM ndamutsaza Radio Rwanda so ndashimira buri muntu wese wagize uruhare kugera ngo Sibomana Emmanuel abari aho uyu munsi harimo inshuti n'abavandimwe itangazamakuru abanyamakuru batandukanye ba radio website YouTube abandi kamera damate hose muri rusange ati urunana wabyinjiye mu ryari wanyuze najye nkambye numva runana nk'abandi bose nkuko nawe urwumva nkuko n'undi muntu wese wikantangira urwumva ariko nza kuvanza tere hambwe mbegere nza kujyaho bakoreraga Remera ko nabaga nawe twakoraga ko nari ntarajyamo ndabisaba iki nari mfite umwana yenda barasaba ko amashuri ya kaminuza ntayo mfite ati reka ntidure amashuri cyo turana n'impano gusenda ugomba kuzi gusoma ikinyarwanda nyine kuri urumva sikwite biri mu kinyarwanda ngo muzi gusoma no kwandika so bambwiye ati nandike nyindandika cyabona nimero za telefone baza kumpamagara mu mwaka wa 2012 hashize imyaka 2 hano ariko isomo nakuyemo n'uwenda nasangiza n'abadukurikiye ni ukudahindagura nimero ya telefone kuko icyo genza guhindagura nimero ya telefone amahirwe aba yarancitse hari umuntu usanga njye abona no muri famiye yanjye usanga umuntu aguhamagaye ejo bundi simukadi yakoresheje si yaguhamagaje ubutaha usanga niba ari umwaka ahinduye simukadi nka 7 so icyo ni ikintu kitari cyiza ko iyo nza guhinduragura simukadi ayo mahirwe aba yarancitse ubwo baguhamagaye wagiye gukora ikizami hari bampamagaye ari nimugoroba mu masaha 10:10 n'urutyamwe ngo icyo ngiye numva mba hari kuwa mbere bampamagaye nzaze kuwa gatatu nyine ngo ejo bundi uzaze kuri ikizami ndagenda nyine mahura n'abandi bantu ko twari benshi ra kandi bashaka ku muntu umwe so ni gutyo kwa kitinga iki ikizami nyine ntabwo najya numva ari ibanga ry'akazi ariko nta kizami cyoroha reka nkubwire buriya yego ni nka casting buriya nubwo bakubwira ngo urumva none se ntujye wumva ejo bundi habaye amarushanwa y'abamisi batora Miss Rwanda tunaha felicitation ishimwe na bo babaye Miss Rwanda 2022 2020 none se ntuzi ko bavuga ati amanota yo gutambuka
gutambuka si ibintu bisanzwe bashobora ngo umutambuka ariko harurusha abandi kandi bagutambuka wese yatambuka babara nabitojwe so nibiza bitandukanye ntago najya kuvuga mu ruhame gusa nyine uzaje nyine aho azahura nabyo trick iyo nani role bayiguhaye ukigeramo Patrick ko badukurikira ryo bura akina ziye character Patrick character akina ahagarwa rubyiruko rwabasimbikangwa rwabyikorwa nandanye muri karitsiye rubicari bigacika ingeso mbi zose ziri kuri Patrick ariko tuba tugamije kwigisha kugira ngo barangwa niyo mico bayivemo umukundo runana se wumva Patrick yatandukanye nibyo akina cyangwa n'ubundi arabivivamo yatandukanye kuko icyo ni cy'abantu babibaza bumva ko ni duhura bameze nka bawundi bajya bumva biratandukanye rero ni rorire ni Patrick wo mu runana muza busanzwe se ntago ari kubimeze nakayikano wakinye muri mu runana uri Patrick nyine nanubujya wibuka ukavuga ati kari akantu kweri cyangwa kumva abantu baragakunze ni twinshi harakatambutse mu myaka yatambutse kukuntu nari ndi kumwe na Nizeyimana mu nzu noneho ni Mutesi umukunzi wakaza kumusura urumva yangiza nkamufata ku ngufu ni ntabwo ari Mutesi ni ntuza Honorine Honorine nkamufata ku ngufu nkahita nkinga aho naho nakinye rwa malaria naho nakinye ri kwigisha Petro kurya ibinyoni so n'utuntu dutandukanye Gaburia si kamwe si tubiri ni twinshi ahubwo abanditsi bacu ko Patrick Murena n'abari umwana nyuto mwana bana kandi ngenda kuze na ejo naruje imyaka 35 ku itariki 12 z'ukwa kabiri umva ufite nk'imyaka ingahe buriya narumva nyina bari umusore nyine wa gasoresore uraho ngaho basa se nk'imyaka 28 25 ni nyine n'abantu b'urubyiruko baba bari nyarurembo nyine baba bari mu myaka itandukanye hari Patrick hari Karemera hari urundi rubyiruko ruri munsi yabo ujya bumva ba Petero ba William ba Mutesi ba Petero bari munsi yanyu barumva ko mba muruta no muruna no bumva ko muruta kandi ubu nsanzwe ndamuruta ahubwo tuba turi mu kigero kimwe cyasanduta gato niba Karemera niyo mpamvu usanganye na ukunda kuvuga ngo ntimukanyite mu kecuru ngo uzashaka ryari urumva ko nawe urumva ni nka mukuru wanjye aranduta ati no mundamutsa natangiye gukina ejo bundi mundamutsa aho byajute oya naho ni umwaka ushize umwaka wa 2019 naho nyine baramagaye nyine ndagenda ko ndi ayinzi ibyo bintu byose yidahagurutse se byakwizanira uzi ko no kugira ngo umuntu yuba ku rugo uhaguruka ajya gutereta nyine umukobwa nyine agukujeho nyine urugo ntago ruba ariko iyo akwemera ni ubukwe buraho nyine bugataha ntugire n'amahirwe reba abantu bose abantu badukurikiye ari abantu bavuze ati ariko nk'ubu ko mfite impano yo gukina nzajye uri mu runana uri mu ndamutsa uri umunyamakuru ufite n'andi mahirwe mu kanya ngiye kubwira abantu nshaka kuzajya gukina filime nimba bizagira nshaka kuzajya gukina filime kuko nabonye gukina filime aribyo byakora ugereje na theatre kuko ntuza theatre ubukina ibintu byanditse ibintu byabyanditse kuri script ukabiviva urumva wenda ukongera mu mutwe ariko filime y'ubuvuga ibintu bikuri mu mutwe ufata ntuzi ukajya muri mood yayo ubundi ukanshena ndashaka kuzajya gukina filime rero nari mvuze ngo amahirwe ufite ndi kuyabara ndavuga nti wagize amahirwe yo kuza i Kigali ibyo byonyine ni amahirwe kuza mu mujyi wa Kigali ni amahirwe akomeye kuko iyo ntazamo imiryango yafungutse yose ntiba bo harimo no gusenga birumvikana so iyo ntazi Kigali byose ntabwo nari kubigeraho kuko ubwo nari ndi gukomeza kubara ugeze i Kigali ujya mu itangazamakuru ni ibintu nabyo bitaba byoroshye abantu benshi babishatse babibuze icya gatatu ubunye uburyo winjira mu runana icya kane ugiye mu ndamutsa icya gatanu ni nacyo ngiye kukubazaho cyane ugira amahirwe yo amakuru ari gutambuka yuko wegukanye sani narinyuze hariya hirya kuri apartoma ariko ndashaka narindi kuvuga nti wajya kugukurishiriza ikiganiro kuri apartoma ya madamu wawe nta madamu mfite ariko nazo sani ni madamu wanjye cyangwa wajya kunkoresha interview hariya ari amazu saa yanjye naya sani okay naya sani biravugwa sani maze iminsi mbona mu bitangazamakuru tu umusore ugiye kurongora sani ni vuba ubundi munsi yanyemereye bukabara ngo tazabutanya amureka mbaye ngo tumiye ni vuba sani na Sibomana cyangwa se abazi Patrick abazi Papa Stan amazina yawe ni menshi cyane
byatangiye bite wenda reka jya watwibwirira kuri wenda twageze amahirwe yo kwakira cyangwa kuri nyine n'ugusanzwe ni nkuko umusore wese dukurikiye tere intambwe akabona umukobwa akamukunda agatayambwe yo kumwaprosha akamwegera nyine akamubwira ko amukunda hari gihe bimwibwirira hagiye unyura kubana no kushuti abavandimwe ngero ntabwo nabimwibwiriye gutyo mbona nkubone ahubwo nanyuze kundi muntu mbimubwira nyuze kundi muntu nyuze kuri Philippe burano umushuti wanje kanze ko nawe yari umuntu uri proche kuri Sani ariko suko nange Sani ntabashaka kumwegera nundi narare maze iminsi impuye nawe tuganira ko tuganira mu bigendanye n'akazi ariko ntabwo nigeze mubwira icyifuzo mfite ko namukunze so ndavugana rero ntica akazi kabandi naje mpagarara isango star reka nkora akazi ngende nkora inkuru ya Sunday night nigendere nabandi by'urukundo reka bizaza ikindi gihe da nireka nkumwereka nge wenda Sani mu muzi bwa mbere ava muri Thailand 2016 na nyuma yaho nakomeje kumubona bwa mbere ubona Sani wamubonye ryari nge mbona bwa mbere Sani wenge Sani ntago nari muzi mubona bwa mbere ni nange wa mukame icyo gihe namubonye duhuriye Kigali sugo se umwaka 2018 muri cya gitaramo cyategwe na Badrama azanira tereme yo kugorana ahubwo igihe yavuga ngo ntazi ngo yibagira mugora icyo gihe ngira ngo njya mukame nange wafashe interview ndi kumwe na Irene muri ndahabi harya sari mu mwaka wa 2018 Badrama akoresha celebrities Christmas party ya nubwo namubonye bwa mbere yinjira aturutse Kigali aza kuri red carpet icyo gihe ntuza Judith Sura w'Ubugande wa Mustari w'Ubugande na Imanzi wari wagihostinze na Ryan Imanzi icyo gihe rero yahise azambaye ikanzu nziza cyane yatangaje abantu benshi cyane ko yayiguze yavuga ko yayiguze amadorari 15 ni kanzu nziza cyane ngira ngo ntano wayibona muri Kigali so tumukoresha TV nubwo urwo narimo bonye bwa mbere mbona abantu bose baramurangariye mbona ndavana ni umusta ngira ngo ni Rihanna waje mu Rwanda so nanjye ngira amatsiko yo gutangira nyine kumenya byinshi kuri we gusa icyantunguye nasanze afite yihariye ni umustari ariko ni n'umuntu ufite n'agafaranga oya bafite amafaranga ni menshi ariko badafite umutima wa kimuntu tujye tuvugisha ukuri hano bafite hari n'ibindi mutazi afite umutima wa kimuntu afite umutima wo guca bugufi umutima wo gukunda abantu umutima wo gukora so byose arabyujuje njye mbwira akenshi turavuga abasore baba batinya iyo kiri gushakisha ubuzima butinya umukobwa wamaze gufatisha Sani ni star Sani afite amafaranga kumutinyuka cyangwa se kumva umva ko byakunda uramutse wa applyinze abantu confidence zavuye he abantu banyumva nayo cyase abantu hari abantu tubabyumva kimwe umuntu uvuga ngo nakurikiye Sani ngo nkurikiye ngo ko ari umukire kazi ngo afite amafaranga afite apartment ntawe cyo cyagize none se ubundi njewe namukunze ntaranamenya ko afite apartment kuko zino apartment nazimenye nyane zimenye ku isimbi niyo nkuru ya mbere nabonye nta nubwo nanzi ko zifite mbona nzi ko ari umustari mbona nzi ko yishoboye nkuko nabajya bivuga ati ntago ndi umuherwa ngo ndishoboye ariko ntago ibyo nagendeyeho kuko hari abastari benshi hanze aho bafite amafaranga benshi nawe urabazi ni urukundo njye ntabwo nakuruwe n'imico ye na karagitereze ubu muntu hari igaraka mubwire hanze aho hari ikintu cyangwa njye ntijijishije rwose njye ntijijishije sana ni mwiza sana afite n'amafaranga nyine ni mwiza afite n'amafaranga n'amafaranga rero birimo byose mu byagukuruye oya reka nkubwire biramutse bihari nta wangaheza ariko reka nkubwire biramutse ari amafaranga mbere ko menya Sani hari abandi bastari benshi namenye bafite amafaranga bafite ubutunzi bafite ibintu byose ariko hari icyo Sani yarabarengejeho urimo urabyumva mbere ko menya Sani hari abandi twamenyanye bari bafite amafaranga bari bafite ibintu byose n'imodoka bazifite yo guhitamo ko ushobora kugeza icyifuzo cy'uko umukunda Sani ubinyujije kuri Philippe wumvaga bizakunda wumvaga bifitiye confidence erega uragerageza nyine ubundi utera intambwe imana ngo utera intambwe ya mbere izi ni 99 sitera abisengera no mu kwizera nyine erega reka nkubwire imbaraga z'urukundo zirakomeye
Celine Dion yarebye ngo the power of love, imbaraga z'urukundo zishora gufata ibyo abantu babona ko bitashoboka bigahinduka ibishoboka. Ntibyagutunga yumvise ejo mundi ngo hasose save the date ubukwe bugataha. Ntese ahubwo bigeze he? Peter T naramutumye, yaragutumikiye, warasubijwe. Ntabwo namutumye ngo agende abimumbwirire. Namusabye ko nyine yaduhuza nkaza mbere. Pasi wamusabye? Oya, ntabwo ari pasi. Ahubwo ni ukuvuga ngo mbere nigiriyeyo turi muri interview mu kazi bisanzwe, ibyo birarangira. Ubu noneho musaba ko noneho yaduhuza noneho kugira ngo nyine ngiye muri systeme neza. Yarabahuje narabibonye havuye mu iki? Mbona sani ntabwo yabyakiriye neza, yabiteye utwatsi. Mbona na ba June muri systeme barapostinga nyine basa nkaho nyine sinzi ko yanteye indobo. Gusa nyine nkurikije iby'indobo ajya bavuga ubundi iriya si indobo, ubundi iriya ni kontineri cyangwa se ni kigunguru. Ariko yanteye utwatsi ngo wapi, mbona nyine ntabirimo. Ariko nyine wese ntubimenyereye, abakobwa turabimenyereye nyine, iyo umusabye urukundo nyine wacika intege gutese. Ubundi umuntu yarambwiye ati uzatinya umukobwa usaba urukundo, usaba ko yakubera umugore agahita avuga ngo yego, ati umukobwa uzamutinya, ati ntushaka uzahita uvana amakaye karenge. Ahubwo nyine raza i Nyanza keresha hirya nari kubura amaherezo y'inzira ni mu nzu. Ufite icyizere none? Icyizere cyo kirahari. Mugana se nyuma y'ibyo? Nta bintu natangaza, ibyo ngibyo hari ibintu biba biri private umuntu aba ashaka kudashyira hanze ako kanya, ibyo ntacyo nabivugaho. Ariko umuntu nyine agomba kwiranja nk'umuntu w'umusaza. Njye numvaga ko hari save the date, kumbi hajemo ikidobo. Hajemo igikontineri. Ariko ibyo niko abantu babitekereza, ariko njyewe izindi opportunity nabonye ko ngomba nyine gukora cyane. Sasani yatangaje ko afite umugabo w'umuzungu, aranavuga ati njye ntabwo nshobora kurongorwa n'umusore cyangwa umugabo w'umunyarwanda kuko ntabwo nzi ababyeyi banjye, hari igihe nasanga ari musaza wanjye. Kuki wawe warenze kuri ayo mabwiriza ya Sani? Leta ndi wait and see. Ubwo no kwizera nyine, ubwo nyine ni mu kibuga harya, nimba ufana Rayo, nimba ufana PS nzi ujyona Rayo na Pele byakinnye. Ariko nanjye mbyumva gutyo ko afite umugabo, ko nanjye navamo umugabo mwiza. Ariko nta ni ukubyumva gutyo nyine. Agapapo? Oya, reka dutegereze tuzarebe ko biza. Muzungu? Uyu muzungu agapapo. Ese ubundi urabizi ko afite umugabo buriya? Imana numva bivuga. Neza, uramuzi ubundi? Sa ni interview bwa mbere mu Rwanda, ubundi avuye muri Singapore. Korea Port. Kera. Ariko ndake ariko yarakiri, nta nubwo ngiye narinzi ko afite umwana, nabimenye nyuma. Buranza nzamubaze mu buryo muri private sani kuko ufite umugabo cyangwa mbivemo. Ago unyunguye igitekerezo, ahubwo ugomba kumubaza neza muri mutari kuri kamera. Tutari kuri kamera nyine mubaze kuko sani ufite umugabo mbivemo cyangwa. Ariko mbonye ntekereza ko ni uburenganzira bwe, kandi nanjye ni uburenganzira bwanjye kuba nakunda. Nubwo nakunda udashoboka, sinzi mba rifinite impossible love, ntabwo mbizi urukundo udashoboka wasanga ndarirwo nakunze ntawamenye. Ni buriya ntabwo haba hariho kondisiyo yuko mugiye kuvanga muhahano. Muhahano? Ye, aparitoma. Wenda iby'intuza, iby'umugabo tubivuyeho, ashobora kuba mufite, yasa atamufite ntabwo ubwo naba narakunze ntazi ko mufite, ahubwo ndamutse nsanze mufite nyine ubwo ibyo birumvikane cyakurikiraho. Tugiye kuri icyo ngicyo cy'uko nsanze ngo ivangamutungo ni iki? Mbese nese njye ko nakunze umuntu, nakunze ibintu. Ariko ikunze umuntu, buryo mukundana nibye byose. Oya, erega reka nkubwire. Ukunda sana ukanga iriya nzu yuko ajya uyitambuka ukareba hirya ngo iyi nzu ndaya. Ibyo ngibyo iyo mugiye ku murenge, Leta y'u Rwanda irakabyara. Leta n'umubyeyi yarabyoroheje, iha uburenganzira abagiye kurushinga mu guhitamo uburyo basezerana. Hari uburyo butatu: ivangamutungo rusange rya byose, ibyo umwe yari afite mukabihuza n'ibyo muzaha mukabivanga, na muhahano cyangwa se umuntu akamenya ibye. Ibyo ngibyo rero ni ibintu dushobora kumvikanaho njye nawe. Ariko njye icya mbere mwahantu byagushimisha ntacyo bimwe. Ariko uwo akavuga ati njye ndaze wese ntacyo bitwaye wese. Erega kanisani, icyo nshaka kanisani, kuko buriya iyo ufite icy'ingenzi ni urukundo. Kuko na benshi babivanze byose barivanga, ariko uyu munsi batakiri kumwe. Kandi ibyo ngibyo hari n'igihe usanga uvuga ngo sinabyemera, niwo ndi barakunze umuntu amukurikiyeho ibintu, noneho akaba yaritezeho ngo nimba nanasane
tuzavanga muha bya byose ivanga mutungo rya byose ira etaje nyegukana mbe mfite ikintu cyakabiri bivuze ngo ni yanga ndahita mbivamo ntago naje nkurikira ibintu ngera kurikira ukundo rw'umuntu ya twa icyo twasinya cyose I don't care yana never give up kabisa Gomez ugerageza harije bizako nubwo twanasezerana ivanga mutungo muhahano ibyo afite bikagumya kuba ibyanjye mbe mfite bikagumya kuba ibyanjye ntacyo bitwaye cyambere n'urukundo Je ne save the date. Save the date. Kugusengera kabisa. Uramutse ubisengeye numva ubukwe bwa mu kwa 12 kuryo twazinjira kuri Noheli ndu umugabo mu rugo. Izeye none. Kuryo urugendo TV yazaza mu rugo umugabo mu rugo nyine. Oye urugendo TV twebwe ubundi twe turu rugendo nyine. Uriza baryare umuntu ubwe nimba Noheli yabaye umunsi. Ukazaza ku munsi kuri cyo kwita 2026. Wakoze ubukwe kuri 25 nenye simvuga ko ubukwe bwa 25 ahubwo tukazinjira kuri Noheli ndubugabo mu rugo ubwo ni mu matariki 20 urumva kare ubukwe bwa sinzi ubwo ngubwo bushaka kuba mu kwa 10 mu kwa 9 mu kwa 8 mu kwa 7 n'ejo why not mu kwa 6 gutyo cyangwa mu kwa 7 ariko kuryo nzizi ha Noheli fite umugore bishyire imbaraga rero namwe n'amasengesho yanyu n'abadukurikizera imana burye byose birashoboka Oh, chimish. Bon, nta muntu bitasimbishimisha nge na nakira ubutumwa butandukanye dufite amatsiko bamwe bati twatangiye guhanagura amakote abandi ati intwererano turimo turayikusanya so ni ibintu byizwa n'abantu benshi bishimiye ahubwo byageze ku rwego nge ntatekerezaga sane aramutsa kwemereye akaguha kondisiyo akakubwira ngo urareka itangazamakuru urareka gukina mu runano urareka gukina mu ndamutsa dukunda n'ubumugabo wanje wabyemera erega hari ibintu bidashoboka ni nkuko senge namubwira ngo turakundanye reka kuririmba oya namukunze nzi ko azi kuririmba nyine nagumye icyo gihe hari ibyo twumvikanaho hari ibyo ndimo andekere uburenganzira bwanjye bw'ibyo ndimo nagume mu byo arimo ariko dufatanyize hamwe kugindura karakteri z'umuntu hari igihe ukundana n'umuntu akabwira ati turakundana ariko mbabarire biriya bintu birambangamira ubireke kugira ufata izindi nshingano kumwanyise papa bastari usazambwira ngo Rihanna azaza mu Rwanda ngo ntifutozanye na Rihanna tuvugisha kuri sane rwose nimudukurikiye aho ngaho rwose ariko n'ubundi wenda ku bantu badukurikiye reka mbe mvuye kuri sane gato ninjire kuri iryo zina papa wa bastari kubera iki ryavuye kuki ngira ngo Jean Paul JP kuri Kigali hit ni wabizanye niwe yarizanye bwa mbere ariko yaragendeye ku mafoto nyine nkunda kandi kumwe n'abastari batandukanye kuri Instagram ngende abantu bayisura yitwa Sibomana Kadomo Emmanuel Instagram nkoresha bajya wenda bagafollowinga bakajya bari updates zitandukanye nyine kandi kumwe n'abastari kenshi cyane gashoboka abo mu Rwanda n'abo hanze ngira ngo nta mustari wapfa kutabonaho nanjye nagezeho nanjye nagiye mu mubare w'abastari kukubana kubona uri kumwe n'abastari guhura n'abastari ni uburyo bw'akazi cyangwa nuko bakunze kwifotozanya nabo oya mboya benshi ni uburyo bw'akazi ariko mbabane why not nimba duhuye tutafata n'ifoto y'urwibutso n'ese ubu nimba narahuye na niyo niyo aba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntayifashe se ngo nyisigarane nazongera kumubona hehese nimba mpuye na Donny Moe nimba mpuye na Jose Camille nimba mpuye na Diamond n'abandi bastari batandukanye Bebe Cool ariko icyo gihe nimba ngo nimba tuvuge nimba mpuye na niyo ntawe uzi aho bwirageze ushaka kuzira ngeze muri Amerika sifite nimero ya niyo mfite nimero ya assistant we why not nshobora kuba namuhamagara cyaze nkamwanya ndi runaka uranyibuka sinkwibuka ndi wa undi nkamwoza ya foto urabyuka cyagiye wow ndabyuka ndi ahangaha iwanyu nimba service nkeneye ko yamfasha nimba nkeneye kuba nahorana n'abandi bastari bakomeye muri Amerika ba Jay-Z ba Kim Kardashian n'abandi batandukanye ashobora kunyohereza kujya gute akampa ikintu bita connection ikintu gikomeye ashobora kunyohereza nimba hari amakuru nshaka kugeraho hari nshaka kugeraho akanyohereza abatandukanye bo Nigeria uri abonye ko twahuye nawe Simi urembye Joromi n'abandi batandukanye bo mu bihugu bitandukanye so ba uri abajeje ngo ndi Mr Flavor bite n'igihugu ariyo icyo gihe ni connection ndi mu star waje mu Rwanda mwa keep in touch mujya muvugana ho hanze bo nta birenze ariko kugira connection urumva ushaka umuntu cyane akaba yagusubiza cyase ntagusubize ntibamenye niba kuresi ni cyane n'iki buri muntu babitandukanye mu hanze cyangwa se mu star w'inshuti yawe
cyane kurusha abandi. Abenshi ko nese nta muntu ndahamagara ngo yange kunyitaba nuwanze kunyitaba iyo bibonye inshuti. I mean inshuti wa muntu nyine. Inshuti zanje pe abe abastare mu Rwanda pe abe ndanda juru yabandi ninde. Sha udeje hano gushaka kuvuga iki? Umuntu nyine ubona ari inshuti. Ibyo byose ni inshuti zawe cyane ariko haba hari uwo tuvuga ngo ubapanze yaza imbere. Ninde? Mbo njewe kuko uwo nshatse kuvugisha wese nta mustare ndaka interview ngo ayinyime urumva nuwo mpamagaye nda ntayifate ari nko mu kazi urugereka mvuge nk'urugero nka Tom Cruise nkinge nshaka kumuhamagara ni muganga ni docteur nshaka kumuhamagara ari mu kiganga ntayifate urumva ari mu kazi ariko nyuma arigeze nimugoroba nkaje kubona nkora arampamagaye nti nasanze mwashatse n'urugero ntanze so nta muntu najya guterebuye ngo mvuge ngo ibyo ngibyo ko n'umunyamakuru wese ababifite nk'ubu nange na aguru waburi umunyamakuru ngo hamagara umuhanzi yange kugufata yanze ariko kugufata biterwa gahonda bari mu wenda ariko nyuma yakaza kugufata ariko nanone hari ubushuti twitugira bwa nyuma yakazi ukaba wasurana n'umuntu akaba yagira kirora kaguhamagara uwo ninde shade abantu benshi bakoresha ibirori na cyane ku ibirori baba bafite bundi abastari babifuza ku ibirori bakoze nyine bijya mu bijya public bikajya ku mbuga nkoranyambaga uvuye mu kazi uracyari mu kazi bona aho nabanyohereje nyine ubutumire nyine nkagenda tuhaye ukazi n'ibindi mini tubakandangira byose hirya y'akazi nshobora no gusangira agacyayi inyamirambo mu mujyi musa nibona marisane kuko nta bo nkuko yarimbye we na Bruce Melody ngo kungora ntajya gorana tujye tuvugisha kuri urumva ntago agorana pe ariko ndavuga nyine mu bugenda n'akazi ntago agorana ndo umugabo kubihamya ukundo byo arashaka byo ni ibindi bintu nta ariko ntajya gorana kuko reka nkubwire tuvugisha kuri na nabaduteze amatwi tuvugisha kuri hari ona umwaka ushize wa 2019 no mwaka hajemo ntuza YouTube imikoresherezwe ya YouTube yazamutse igera ku rwego tutari tuzi twese tutarabyemera nk'ariwe turi kumwe n'abadukurikiye YouTube so ntago ndimuvuga ngo izina rya runaka ariko hari bamwe mu bastare bagiye bavuga ngo sinatanga interview kuri YouTube wa mwaka interview akakubaza ukora YouTube ukorera televiziyo ati nimba uri kora YouTube ntacyo tuvugana ni bamwe na bamwe ntabwo ari bose ariko harimo some of them some of us bamwe muri twebwe nanjye no bostar nanjye ni cyamamare ni hereho ariko sane ntabwo uyu muhamagaye ajya kurobana vuye ngo wowe ukorera YouTube ngo wowe ukorera heho pokuvuga kuri umunyamakuru ukeneye interview ibyo ndabihuza n'ubutumwa Tom Cruise yambwiye yarambwiye twa turi kankigali avuga ati ngiye nubaha ikitwa umufana wanjye ati nubwo wampa interview izarebwa n'abantu 10 ati nubaha bonga ko abo ngabo ni bankurikiye barebye bakunze Tom Cruise nyine ni part of me ni abafana banjye bakomeye ni nkora mutima zanjye nango rero ni ikintu gikomeye nabonye sana afite yahuje na Tom Cruise nabandi batandukanye ariko hari bamwe mu bandi bastari bamwe muri twebwe bamwe mu bandi basa nkaho barobanura itangazamakuru kuvuga ngo unurano wa YouTube sinaganira nawe ariko mwibuke ko audience yacu ni imwe abadukurikiye nibanye ari abanyarwanda bakunda Patrick mu runana bashaka kunkurikira banyize kuri Kurugendo TV bakankurikira ku isango cyangwa bakankurikira na Tanzania TV handi handi so nako karakanyuzemo byiza cyane wende reka turibuze kugana ku musozo umaze kutubwira ku matariki yawe y'ubukwe ni mu kwa 12 nge nditeguye cyane ntabwo navuze kuri mu kwa 12 ahubwo nifuza ko mu kwa 12 kuri Noheli hagera mfite umugore abayesane bya barakarusha ariko bo ni icyifuzo cyanjye ntabwo najya kumutegeka umugisha ubwo nawe rwose abyige abihesha umugisha n'abafana bacu babisengere murabyumva rero ni Patrick Murunana niwe turimo tuganira ni Sibomana n'umunyamakuru mu gisata cy'imyidagaduro akaba n'umuntu ukunda kugaragara muri showbiz cyane niyo mpamvu bamwise ngo papa star cyangwa se papa star kuko ni umuntu ukunda kugaragara mafoto ari kumwe n'abahanzi yababwiye imbuga nkoranyambaga akoresha mujyeho mujye mumukurikira muhe ibitekerezo n'inyunganizi ikindi kandi wenda mbere yuko tugana ku musozo Patrick cyangwa se Sibomana hari abantu benshi badukurikiye hari abana benshi b'urubyiruko bavuga ati ndifuza kubonana kuganira n'umuntu
umustara ngira inama mfite impano zigeze zitandukanye ku bantu badukurikiye wenda abana badukurikiye afite impano babuze inzira babinyuzamo ugiye kubaho ubutumwa bwawe nanatanga nimero ya telefone yawe kugira ngo ntago njya nyihisha harwango yangirira nabi wangirira nabi simana itabishatse ntago nafike kitaragera kuko njyewe nagiye nyura mu bintu meze nk'urupfu nkabona upfa imbere yanjye ndashimana ko n'umunsi nkiriho buriya buri muntu wese umunyonzi arabona utwara igari umunyonzi buriya hari ibyo mvuga hari umuntu ushobora kutabyumva umuntu utwara igari umunyonzi iyo Imana imuteje imbere akagura moto umuntu utwara Range Rover ntiyakumva icyo kintu kiremereye Imana yakoze urumva so nimero yanjye mwayibona iri kuri Instagram yanjye kuri bio ujye kuri Instagram yanjye ujya kuri Instagram muri search ukandikamo Sibomana akadomo Emma ubundi ugahita ufollowinga ugahita kuri profile hano kuri biography hari contact ibyo nkora akazi nkora aho ngakorera na nimero ya telefone iriho yanditseho WhatsApp number ariko wayihamagara wakoneka message ari kuri WhatsApp nimero yanjye iriho so icyo waruvuze cy'ubutumwa ubutumwa nabwira abadukurikiye mbere na mbere n'ukwegereza n'ugushira amanga no gushira ubwoba ko buti nimba ukabumenya icyo ushaka hari abantu hanze ngaha bamwe muri twebwe tutazi icyo dushaka hari n'igihe amahirwe akwizanira ugasanga urayibujije so icya mbere tera intambwe n'ufite impano runaka niba ufite impano yo gukina filime niba ufite impano y'amakinamico ushobora kuba udukurikiye utari mu mujyi wa Kigali uri Kantarange za Nyagatare za Karongi iryo mu cyaro cya Rera abandi ariko haje mu gace kiwanyu haje haba ibitaramo bitandukanye tera intambwe nawe ugende ujye mu cyo gitaramo haba hari abasari bahaje ubiyegereze tera intambwe ubegere birashoboka ko hari n'igihe ushobora kumva ngo igitaramo kizaba ariko kwinjira imyanya y'icyubahiro bizaba ari bitanu urumva mu myanya isanzwe 500 hamake 500 igihumbi biri gutyo irandi numva ngo hazaba igitaramo urumva erega buri hagiye yitabonye igisoka ngo ntubagira gute ntubone kinjira nimba bavuze ati mu myanya icyubahiro ni bitanu irandi ushakije udufaranga uterura amabuye uterura imicanga ugire gute ushaka ibyo bitanu bya VIP none igitaramo nikiba uzanye gushyira ya VIP none iyo ugeze handi muri VIP uhahura n'abandi bantu ba VIP nyine bahaje icyo gihe ufite na access kuri bose ari baje untube wanamwegera wake contact nyuma y'igitaramo uzamagare nitwa runaka mfite imana gutya nabuzeho na minera wamfashe iki gutya na gutyo urumva utera intambwe ariko gutinyuka kukigirira icyizere reka nkubwire nta muntu uzaza ngo gusanga ikana ntangiye ngo shango ndabona ufite impano y'ikinamico gukina icyamico ndabona ufite impano yo gukina filime ndabona ufite impano y'itangazamakuru shango waje shango ukankina muri filime nta muntu ukuza ahubwo ni wowe utera intambwe ukegera abandi ufite aho bageze ariko Sami nk'urugendo TV ikintu sinabura kukivuga hari ikintu nigeze gukomozaho mu bantu bahinga mu cyaro bahinga ikawo hari ibintu bita ibisambo n'ibintu bishibuka ku mpande sinzi mbubizi bituma umusaruro iyo batabikase ngo babiteme ngo bivane ku ikaho nyakaho hagiye bituma umusaruro ikaho ugabanuka natwe mu buzima bwa buri munsi hari ibyo nakwita nk'ibisambo bituma biniga impano zacu nimba afite impano yo gukina ikinamico nimba afite impano yo gukina filime n'izindi impano z'inyinshi kuririmba ugahoboza ariko hari n'ibisambo bibiri muri twebwe tugomba kugira hari ibibazo twiteza nubwo hari ibyo dutezwa n'abandi turekere ibyo dutezwa n'abandi duhange nabyo ariko ibibazo twiteza kuki tutabihagarika ibyo bisambo ni ibihe hari kutagira uburere ikinyabupfura gikeya urugero nagusuye niwe wakamfashije ngiye gutaha ntero agatelefoni k'umukozi wawe ndakibye ukoresha ibyo biyobyabwenge mujya mwumva nyine twihisha tuvuga mu runana tuba dushikariza abantu kuba nyine babireka n'ingaruka zabyo ibyo ni ibintu bituma impano yacu nta kuntu nawe ufite impano ukoresha ibiyobyabwenge ngo izagira ahigera nta kuntu umuntu wakugombye kuguteza imbere ngo umeneshe ugere urwego ugeraho n'umuhura nyine nujya gutaha usange telekomande irabuze telefone irabuze y'umukozi n'indi witwaye ni wa muntu wari uri hano gusa uzaba ukimufashije so reka twisuzume tugire indangagaciro tugende kuri za kirazira nk'abantu bagiye mu itorero n'abatarajyamo bashikarize kuzajya mu itorero ry'igihugu ugire ikinyabupfura discipline nubwo ufite impano ahantu ushobora kuririmba inzoka n'ibikeri bikava mu munyo bikaza gutangira uwo muntu uririmba ariko udafite discipline udafite ikinyabupfura udafite kubaha abakuru kubaha abo mungana urumva ubundi mu mutima wawe wirinda ikibi hari abantu bagira inzangano n'amashyari urumva ibyo ntabwo wazatera imbere ukirangwa n'ishyari kuki utakwishimira ko umuntu runaka afite intambwe yateye ko nimba imana yari imuteje nawe ari wowe izakurikiraho so hari ibintu umutima wacu tuweze ubundi imana tuyikicara mu mitima yacu imana kuko niyo yaduhaye izo mpano niza ikaza mu mitima yacu igasanga nta bibi birimo
waye kugitaguteza imbere byumva rero ni Yendo TV ikiganiro cyiza cyane reka tumushimira bari bakurikiye ikiganiro tugiranye na Patrick cyangwa se Sibomana dusobanuriye byinshi cyane muri kariyeri arimo abyo gukina mu runana habyo gukina mu ndamutsa bitangazamakuru ndetse nibyagiye bimuvugwaho nasa nibyo se arabidusobanuriye Rugendo TV rero twe turacyari hano kuri Portofino inyarutarama kuri Vila ayo wahagera ukabanza kwicara ahantu heza ha Ameze neza ukanwa na gacyayi ibintu bimeze neza cyane ngo ahure na Shadibu hano hajya haba ibintu bidasanzwe ndibuka hari interview nakoranye na Shadibu nda abayishaka iri kuri Instagram yanjye nkuko navuze twa Sibomana kadomo Emma bamanuka si bayisanga aho ndi kubona Shadibu hari igitaramo cyabaye hano bakise ubundi bahita ngo iki kuri Portofino yes Portofino ngira ngo iherere hano kagugu munsi ya Woodland ngira ngo nimba hari abantu babonye indirimbo ya Nyarutarama Museka yagacuriro yego munyarutarama ahubwo ni uvanye muri kugace kanyarutarama uzamukujya gacuriro umanuka kagugu nimba hari indirimbo babonye ya Cherina Roindor Cherina na fatanje na Big Fizzo ngira ngo hano bari fati hano ona ari hano kuri tuno tuno kugenda no piscine na hari abamanuka hariya kamera amahereka abantu hari ahantu bakoreye indoro ya Cherina nina na fatanje na Big Fizzo bari kuri hano muri hotel Portofino anako hari kuri kariya kayira dushatse kwanatambika nuko ndeme imvuri kuga nkaye nambereka abantu niho bari bahagaze hari abaririmba nyine cameraman bigaragara ko yahagaze hano tugakorera ku ipironi hariya ubundi bahagara hari kuri umuryango w'udusukarona ko hameze neza abanya ko ari ndimo nze kandi maze kugira views nyinshi ariko buriya ahantu afite view nziza kwa korera video ni no kuba Shadibu umustari twemera hano mu Rwanda kuba yaraje nyango twahereye hari hejuru twa turi ku nebe hariya dumo dufata interview turamanuka yicara hanga hano kuri piscine abantu barimo boga hari nimugoroba imizi kimeze neza n'amatara meza urumva hano Shadibu ajya sohokera akaza ninde se utahaze nabo bahaze hano Shadibu yaje hano Sibomana Patrick Omurana papa wa star yaje n'abandi ba star bari bahaje Charina ne yaje conference zibera hano reba na press conference yahabaye ubushize harimo The Ben Butera Knowless ba Bushari ba Riderman urabyumva rimwe mudukurikiye nta hane ni kuri Vila Portofino y'Inyarutarama namwe muhagere mwirebere uburyo wari heza cyane murabyumva ko n'abastari bacu bahagera ndetse n'abandi bantu bagiye batandukanye bakomeye inama zigeze zitandukanye hari sare nziza cyane hari restaurant hari n'akantu gakonje reka tubabwire ngo keep watching Rugendo TV we love you